yatambuka imbabazi zikayitemba ku mubiri abatayizi ngo igira umwaga ni kirazira ntigira umwaga ahubwo igira icyusa kuko ndayizi na kanyana nirereye umusaraba yikamuye ikizamukubwira ntagira imbeho mu nda naho umukobwa wayikamuye ikizamukubwira agira imbavu irenda akagira amaribori ku mabero ubwira kandi ku rukundo dore ikidamange ni ikidamange uyu mwari ni mwiza ndareba muramukunze kandi muramushaka ariko ntiyabemerera ndi kumwe nawe narungu nagira rwose ndi kumwe n'ikidamange nawe genda ushaka uwawe mwiza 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 w'ikidamange dore ikidamange ni ikidamange muze ikidamange ni iki ikidamange ati ndi rutinduka hari uko mba mihati wanjye ni ingangane bagiye mu ishyamba rya gihanga rya ngenga n'abageni mubisha muzingira mu izinga ryo kwabagira izina izina rye rirasibangana mu kubita ishondo y'ingabo mu gihumbi muzamukana mu gasozi kandi uratereka mbanze nduhuke mu buza kuruhuka tugeze mu rya baje witeze niyo twamuhuhuye ndi ntabangiye yo nahamije ingamba y'umushaka mutagira imbeho mu nda ndi rutikura mu byo wakoze byose mu bo watoje bose aho wanyuze hose ni iki kintu cyakubayeho muri urugendo rwawe rw'ubuhanzi kikagusigara ku mutima kikagushimisha udateze kwibagirwa numuntu tinduka hari uko mba mpeta wanjye ni ingangare niwe wanjye mu ishyamba rya gihanga rya ngenga n'abageni mubisha muzingira mu izinga ryo kwabagira izina izina rye rirasibangana mu kubita ishondo y'ingabo mu gihumbi muzamukana agasozi kandi uratereka mbanze nduhuke muza kuruhuka tugeze mu gihe abaje witeze niyo twamuhuhuye ndi ingangare ndi ntabangiye nahamije ingamba ni umuhungu udatinya ndi ruserukana amakuza ndi ingangare iwacu iyo bambonye bati ingangare yaje rusakanya imbaraga mama kibombwa bukeye inka y'amakombe turazigira icyarukara cyatwitse uruguruhunde barahurura n'abatarahuruye baruhera inyuma iratambuka imbabazi zikayitemba ku mubiri abatayizi ngo igira umwaga ni kirazira ntigira umwaga ahubwo igira icyusa kuko ndayizi na kanyana nirereye umusaraba yikamuye ikizamukubwira ntagira imbeho mu nda naho umukobwa wayikamuye ikizamukubwira agira imbavu irenda akagira amaribori ku mabero umugore wayikamuye ikizamukubwira agira urukundo agakunda umugabo n'ingeri baririmba mu nziza yabaye indekwe bayijyanye mu ngeri iranga izibana ingenzi ingangare iri imbere niyo urwego rugarisi umukene abwira umutindi nibwo babwiye bamuhanye umutindi bati bagiye kugisha dore mu kibyakomeye niko kuvuga yita ku mayingwerega ntago idatunga umutindi isoko n'inyabutongo byo mu rutoki bitunga abatindi baturakanyagwa niyo urwego rugari yanze gutaha mu mashya magufi nibwo wayambitse umudende muzandekezi ngo izataha mu rugo rugari irakubita izuru inkwavu zikavumbuka umukenke niyo urwego rugari impinga turazigira yakina ivumbi rikirenga nareba mu kwezi ngasanga ukwezi kurakina ibica ameza y'ikina mu nda bayihaye umwana iramurera umwanzi iramwinigira iratambuka ibiti bigaturika amabuye agatutubikana n'ingeri baririmba bayikoye umukobwa iyo ngiye umuhondo kwa banyanga banubuzira cyakoma amajana icyarukara cyatwitse uruguruhundi kabiya nyiramagondo ya rwagiriza yagirije amaribori nanjye ndi inyuma nkomera ishyamba ry'inyabisindu rihira nsimbukira inyura hejuru naziragiye impinga ya musagara rwego rugayanze gutabati maze kureba ugare bayishengura ku mubiri nibwo hakanyiti ntabwo nzakanywa nunk'amadonyidonyi ndashaka uzank'amadiridiri izaya zakinye urugori rwera ababyeyi bayibonye bayitegera urugori rwera impundu zirarutaha siyo umukene abwira umutindi nibwo abwiye nyirabuno ari umunono bone baturahunga muguri nibwo atinze guhunga muguri nibwo inkorere ye mukandagiye muca imitima vura zikiranye impanga yikubita ku ihari impanga irirangira nibwo basiganiye kumuterura bati ntabwo tujya gutera inkoya kubise batamuganga ahuye kirazira
zirimo inubu cyatubukirwa agasaba umwami azigabira rubanda dena nubu ziracyakomakoma amajana minga nzima tuyitake tuyitaramira bikwiye nzakuvuga ibigwi kuko warandereye tikabiragira amagondo yakwagira izagirije amahanga mariho riranyandi inyuma nkomera wateze kugira umwaga intego ntabwo ugira umwaga kirazira tambuka karagira ibiti bigaturuka amabuye agatutubikana batize mwaga ari heye nibwo babwiye ntihanga wamushishi utebuka uraze kureba ingere baririmba nibwo azamukanye urwaga rugara ababyeyi bayibonye utumwana nzamura umwana nzamwinigira iserukana amakuzi impungu zirahita impundu ziravuga iti ntabwo nzataha mu mashema kuva nzataha mu rugo rugari nkuru bayikinga imyugariro ni rwego mureka tuyitake tuyitarami maze ababyeyi bagasaba muragahorana inka n'abagiri urwego zahore wacu ubu ruvuga u Rwanda rwacu amata n'ubuki murakoze mukagira inka n'ingoma ati murakoze murakagire inka n'ingoma n'umuyange TV n'ubundi mwatumenyereye mu biganiro bitandukanye n'ubundi tugenda tubagezaho n'uyu munsi nuko nguko twagarutse wivuze wivuga byinshi sinzi niba n'imyaka irimo ariko ndagira ngo wenda mu ncamake utangire wibwira iyo ugiye kwibwira abantu wivuga gute incamake yawe ndagufasha nacyo Serukana makoza muhungu wa wanze kurata ndinganga rero utakanze ndumushaka mutagira imbeho munda ndi rwubatswe n'Imana Elias wahaguma Imana haguma Imana bw'abanyaga banyaga bwa munyarubindo komeza ku ngoma ngopo ati komeza ku ngoma ngopo ndagira ngo wenda mbere yuko tuza kuganira duhere ku myambaro duhere ku bikoresho ufite ndi kubona inkoni byose wenda uri buze kudusobanurira ntaza no kubyita uko bitari reka duhere kucyo ufite mu kiganza cyawe tuze ku myambaro yawe byose dusobanurire impamvu yabyo niba bifitanye isano n'ibi ngibi twari turimo imbanze ku nkuyu iki ntabwo ari bya byatsi bisanzwe ujya kure ugasanga abana bagiye muri pasiparumu batoraguyemo byatsi bicarira oya iyi ni inkuyu y'umwimerere inyana barazihanaguraga za nyine bakazihanagura inyana bahanagusha inkuyu wasangaga yerana nk'urupapuro rwose yari inka nziza batari bazana ibyo kuzifuhira dukomeze ku nkoni ubundi umushumba arangwa n'inkoni kuko nta kuntu waragira udafite inkoni kandi inkoni igira ikisobanura iyo uri n'umusaza wicumbisha ibandu ariko rero cyane cyane ku mushumba arangwa n'inkoni reka dukomeze ku mwitero niba ndawita umwitero cyangwa se ari n'umushanana ubu ni umwitero kuko nakenyeye uyu mwitero rero uranga myambarire yacu mu muco wacu wa kera bambaraga gutya nkuko urareba turimo kuvugira inka ni uyu muco kugira ngo ntuseruke se wajya guseruka wambaye ikabutura ukajya kuvugira inka ntabwo byashoboka uyu ni umukenyero uyu ni umwitero ubu ni bera yavuga ngo umukenyero ngo ni ubuhinzi ngo umwitero ukaba ubworozi ariko iyo niba ingiye imyambarire iwacu uze no ku birori abantu barakenyera n'abasore ariko bagiye kurambagiza barakenyera yego iyi nganzo ni ukuvuga ko nta wayinjiramo atujuje ibi bisabwa ufite cyangwa ntago ari ngombwa umuntu agira ikirango umuntu none si ntore yajya guhamiriza izi afite umugari kaba yuzuye ntago byashoboka igomba kwambaye inkindi kaba ifite ingabo ikagira icumu igaseruka gitore n'amuyuki n'inka rero ntago wajya kuvugira inka ngo ikindi ufashe mu mufuka utagaragaje ikinka ivuga hari abantu badukurikiye wenda iyi nganzo wahereyeho batayisobanukiwe winjiriye muki iyi nganzo twarimo niyo yitwa iki niyo mazina y'inka n'amahamba niki ndagira ngo wenda umuntu yibonye bwa mbere ntabashe gusobanukirwa n'iyi nganzo umusobanurire ubwoko bw'iyi nganzo winjiriyemo angana giyemo rero hari abantu bavuga bakabitandukanya ntiwari twarimo neza ubundi iyo tuvuga batwita ngo abantu baba baza kuvuga amazina y'inka kwebwe turabisi bamazina y'inka abandi bakatwita ngo turabatahira oya ubundi umutahira yayoboraga abisi bamazina y'inka iyo yari umuyobozi mukuru wagiraga gute wayoboraga abisi bamazina y'inka uburaho ninjiriye nanjye nagiye mu byo kuvuga amazina y'inka
niho ninjiriye. Ati niho ninjiriye nta kaburi mvano ni kumunyarwanda yavuze iyi nganzo wowe uyikomora hehe uyikomora ku babyeyi warayize warayivukanye. Nje wa inganzo yange nyikomora kuri data wambyaye. N'abandi basaza yitwaga Hagoma Imana Budasi. Nundi musaza yitwaga Ntuyahaga mwene Bushishi. N'umusaza yitwaga Bazitondera Marisela. Abo basaza nabagendeye mu nganzo. Nanjye najya kuragira inka nagiraga inka cyane. Ubwo rero twatashye ku mugoroba tukabigana. Mu gitaramo aho bari tukabigana. Tukayigira no kubyina. Nandi ntuzi kubyina. Nkamenye no guhanga. Ubwo natwe tugira byinshi. Numupira datara ukinaga numpana ukinaga. Nakinaga umupira cyane wacu barankunda kubera ukina umupira. Nari mu ikipe ya komine. Yego. Ndagira ngo wenda utubwire uretse kuba ubikora abantu bakizihirwa akaba ari n'umuco wacu. Ariko se umuntu yakwibaza hari ikintu bikuramo hari imibereho bigufasha gusunika umunsi ku wundi. Iyi nganze rero yo kuvugira inka. Ubundi mfite ibyiciro bibiri. Hari kwa mfite itorero risanzwe ribyina nkagira ni impano yo kuvugira inka nkagira ni impano yo guhanga nkagira ni imbyino indirimbo utuntu twishinka duhanga none ubwo rero iyo nagiye ahantu mu kirango guhera mu kwezi kwa mbere buri gatandatu mfite ubukwe nubeje nzaba mfite ubukwe ubwo turumvikana kubera icyaro nyine ubwo tukumvikana ntago ntahubusa barampimba. Bakamuri inzoga abashumba. Ati sinaho busa kubera icyaro nibyo turi mu karere ka Gatsibo niho uyu musaza atuye wenda mu gusoza iki kiganiro turi buze kubaha imyirondoro ye kuwamushaka abe yamubona byihuse uti si inganzo gusa mfite nshoboye no kuririmba ndahanga reka tugende ku karirimbo kamwe kaba kawe cyangwa se nakundi. Mfite indirimbo ngenda mpanga. Ngenda mpanga zanjye nta nkunda kujya gushishuriza abandi nkunda ngiye guhanga izanjye noneho rero ubu ngubu no kuvuga ko hari nubwo hanga hakabarure nazaga kuhitoza nanjye nkagira bo ntoza nkajya gutoza iwacu mu Murenge wa Rwimbogo nkatoza no kwa Padiri Ikiziguro no kwa Padiri Nyakaga natojeyo. Ubwo rero ahanini ngiye nkunda gukora mu nganzo yanjye no mu rushanwa ndagenda nkajya mu rwego rw'intara. Ubwo rero akarimbo na wangukumbujeho gatoya reka nkakubwire wenda tujye mu bihe twagiye tunyuramo Ya mwe banyarwanda ubundi twapfaga iki Beru Rwanda rwacu ko rwari rwiza dusangira byose duhuza marembo duhana inka tugatanga n'abageni umuzungu araza tubiba mamoko abanyarwanda ubwo turamarana yemwe banyarwanda ubundi twapfaga iki yemwe banyarwanda ubundi twapfaga iki nkubwira kandi kuri koro dore ikidamange ni ikidamange uyu mwari ni mwiza ndareba muramukunze kandi muramushaka ariko ntiyabemerera ndi kumwe nawe narungu nagira rwose ndi kumwe n'ikidamange nawe genda ushaka uwawe mwiza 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 w'ikidamange dore ikidamange ni ikidamange uyu mwari ni mwiza ndareba muramukunze kandi muramushaka ariko ntiyabemerera ndi kumwe nawe narungu nagira rwose ndi kumwe n'ikidamange nawe genda ushaka uwawe mwiza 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 w'ikidamange ndabona abashoferi imodoka bazihagaritse ngo barashaka kugendana nawe bataramane nawe bataramane nawe ariko nawe yanze yabahakaniye ntiyabemerera ndi kumwe n'ikidamange dore ikidamange ni ikidamange uyu mwari ni mwiza ndareba muramukunze kandi muramushaka ariko ntiyabemerera ndi kumwe nawe ubwo rero Musa ikidamange ni iki? Ikidamange? Ikidamange ndagusobanurira. Ntago ari ikigutye.
Damange ni umuntu mwiza kwisura ku mutima ni wa muntu utajurakara uhora afite morale utarakazwa n'ubusa umbega umuntu batiriya muntu turamukonda akagira ugwiro akagahanira n'abandi bantu ugasanga yizihiwe ni kidamange mu rugo nawe ufite yo ikidamange wasize yo none se simvite umudamu nawe ufite kidamange 30 turayimaze ni batanu ako twarahagaze yego ngira ngo rero nkuko mubibona ni umusaza ufite impano navuga ko atari imwe yewe atari nebyiri kandi sishobora kubazagira ahantu zimugeza nkuko abivuga ati ndi mu cyaro ariko ashobora guhera mu cyaro ejo akakivamo ndagira ngo umbwire hari ikintu muri iminsi twumva cyane cyane mu makwe ati bazanye umutahira ati bazanye umwisi ati bazanye uvugira inka ibyo bintu byose urabizi nawe biravugwa ubundi mu bukwe umuntu hakoreshwa ni muntu ki ese akora iki mu byerekeye mihango yo kugira ngo bataramire inka inka no kwitaramira uziko babanza bagatanga igicuba bagatanga nuza ikibumbiro bagatanga naye amasuka n'utundi none hakaza kurikiraho kugira ngo bataramire yanka bizihirwe hanyuma rero buriya rero bari yayo twagiye mu bukwe wavuga ko mbegurebye ni ukuvuga ko yaje kuba umwisi w'amazina y'inka uretse ko akunda kumuvuga ngo ni umutahira cyangwa ni umuvuzi w'amazina y'inka ariko ubundi burya abari umwisi w'amazina y'inka kuko inka burya zigira amazina hari icyo bafite hariya bakavuga ati yashyira igitwa gwiki ritwa gutya cyangwa nk'ikitwa kanaka noneho ni ukuvuga ko nubije nzagenda tugiye gukwa nibazama umwanya bagire bati umushumba ari hehe ni ndahari mbabwiye ni rero inka nazanye ngiye kubabwira izina ryayo mutazayiva ngo koroka bankawe oya uvuga izina ryayo hanyuma ubwo nkivuga nkabasiga mbagwiye izina ryayo mushobone bakayakira nawe akayikiriza muze wifuza ko inganzo yawe wifuza ko ibikurimo byagerahe semana yanjye kwase mbi sazanye ahubwo mfite utuntu twinshi hano mu mutwe ndufitemo ariko ikibazo yo kuvukira mu cyaro kahakurira kahashakira kahasazira impano zawe zigumamo nta nubwo kugira ngo mbashe kubonana namwe nk'Imana yawe ibikoze ariko kuri radio Isango Star mafite igitaramo kuri radio Maria naho mafite igitaramo uragikora ubu iyo basha twakinyuzaho bagataramo ariko ubwo urumva ko rwa mugenga Vestine waje kudufata amajwi hariya nyitoza itorero hariya rya kiziguro kuri paruwasi tuzaza tugirana igitaramo ubwo rero icyo baragifite ubwo birangiye bigenda bisazamo bukeya ubwo ndagarukangaruka hano kabari naho tuhakora itorero nsubira iwacu naho makora itorero akora ibishimisha kuko hari mabona toje bari mu nganzo ngari wa mungani tugana no kumusozo mu byo wakoze byose mu bo watoje bose aho wanyuze hose ni iki kintu cyakubayeho muri urugendo rwawe rw'ubuhanzi kikagusigara ku mutima kikagushimisha udateze kwibagirwa ni umunsi nagiye mu rushanwa ku ntara hari amatorero arenga ijana na yari amatorero ijana na 18 ndabyuka icyo gihe hari mu rwego rwo kugira ngo twamamaze perezida icyo gihe ndabyibuka abantu barakubita sare baruzura tujya mu rushanwa ubwana ubu karere natsinze n'abaye wa mbere ubwo n'itariki y'ikiziguro ryawe rya karuka twese twagiye ngezeyo ngira ubwo bani aba bantu ndabona ibigo by'amashuri ndabona abahanzi bakomeye urumva rw'intara ntabwo ni se wakwita ya baba ndabigenzere umuhanzi ukomeye wari uhari wibuka ninde wari ya muhungu w'ikirehe ndamwibagiwe bari barimo n'abari aba ku ishuri ry'Inyagatare ryisumbuye bari abanyeshuri nabo bari bahari twari turi kumwe none nubwo birangiye rero bati abantu bawe benshi tugiye gutoranya abantu 10 basigare abari mwese mutahe bankumbise umwanya wa 8 ndavuga ni se bigenze gutya bati musigare aho ngaho icyo gihe byaranshimishije mbona igihembo ku rwego rw'akarere no ku rwego rw'intara baduhitike ariko no ku murenge none nabonye akantu numva birashimishije umugate twajyanye umwana none babiri twajyanye tuvuye mu gote abantu bane twese twizihiwe nange abantu bagenda batoje bakunda kwizihirwa ni umusaza twaganiraga rero ariko reka tugane ku musozo ariko harabakunze ibintu byawe
bifuza kuba bakuvugisha, yewe bashobora no kuba banagutera n'inkunga, ntawamenya kuko ibi dukora bikurikirwa n'isi yose. Ndagira ngo utange imyirondoro yawe, ubwo urahera kuhuvu kuhutuye ubu, umurenge, akagari, intara, ushyireho na nimero yawe. Ubu ngubu ntuye mu ntara y'Iburasirazuba, akarere ka Gatsibo, umurenge wa Rwimbogo, akagari kitwa Nyamatete, mudugudu nawe witwa Rwimbogo. Nkaba nitwa Rwubatswe n'Imana Elias, bakunda kwita Nyiringoma, Nyirimirindi, Nyirimirishyo. Utwo tuzina ni bagiye batunyitirira mu buryo bw'amatorero. Nimero yanjye rero 0786 26 4 9 5. Muze turagushimiye cyane kandi nizere ko n'undi munsi nitugushaka tuzakubone. Yego aragashyiraho. Yego muze turagushimiye kandi twizere ko n'ubutaha tuzakubona hano ku Muyange TV, ni karibu ni mu rugo. Tugana ku musozo n'ubundi nganzo y'abantu bayikunze ari benshi, ndabizi neza. Reka twongere tuguha akanya udushyirireho, washyiraho amazina y'inka, washyiraho imbyino, akantu karibu dusoreze cyangwa se ushyireho n'ikivugo cyawe. Murakoze. Atindire tinduka haruka mami hati wanje ni inganga ne wanje mwishamba rya gihanga ryanga inga na wanje ni mubisha muzingira mwizinga rya kabagira izina izina rya rya sibangana mu kubitisha ndo inga mu gihumbi muzamukana mu kasozi kandi atereka mbaze nduhuke mu buzakuruka tugeze mu rya baje utuzi no twamuhuhuye ndi ntabangiye yo nahamije ingamba y'umushaka mutagira imbeho munda ndi ruti kura